ntago nzaceceka kubivuga, ntago naceceka. Mpura n'umwijima w'abanyanga, mpura n'umwijima w'abantuka, abankoraho inkuru, abandika amatitire mabi, bankora umva habitwa ngo nabahanuzi n'aba, mpura n'uwo mwijima n'ibyo byose bindimo bindiho. Ariko Imana ya Isiraheli ku byago uri kubona hari kuza byinshi yitahaba, ku makuba wakuhuye nayo burya hari kuza andi makuba. Rwa rugendo wagiyemo burya wari kugenda ntugaruke, wari no kugaruka ukagarukira mu nzira. Imana irahari mu bikorwa bya buri munsi. Uyu munsi ndashaka kukubwira ngo Imana yo mu ijuru ikuzanire umucyo mu buzima bwawe. Mureke mbabwire, umwijima ubaho mu buzima, ariko n'umucyo ubaho mu buzima. Birashoboka ko nawe wasenze haruta yanjye, birashoboka, ariko buri wese asenga ukwe bitewe n'imbaraga afite. Birashoboka ko ntacyo utakoze, birashoboka, ariko wicika intege, wicika intege. Naho wananirwa, naho wakumva birangiye, naho utabona inzira, Imana igitanga umucyo, Imana ihabwa icyubahiro, Imana ijya kundengera byarantunguye. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Turabakunda cyane kandi turabishimiye. Ni kuri Mama Charlene TV cyangwa Mama Charlene Official, hari abantu bari babimenyereye byose, ndabizi ko nta kintu bitwaye. Ndabashimiye cyane rero kubwo gukomeza kubana natwe, aho mugenda mukurikirana ibiganiro bitandukanye. Nababwiye ko nzajya mbategurira ijambo ry'Imana ku cyumweru mukarikurikirana. Rero nizere ko muri amahoro kandi muguwe neza, kandi naho waba ufite ikibazo ukomereho muri Imana iragutekereza, kandi Imana ifite umutima wo kugutekereza no kukwitaho. Kandi nubwo ubona ngo Imana iri kure, n'ukuri Imana ntago iri kure, ahubwo irakwegereye. Imana iyiza kuba iri kure yawe, ntago wari kurwara ngo ugere kure, burya wari kurwara ukanapfa. Imana iyiza kuba kure, ntago wari kuvunika ngo bagushyireho agasima ku kuguru, ahubwo burya wari kuba ikimugu gacika wari gucika amaguru yose ukajya ugendera mu kagare. Burya Imana yitaba mu ruhande rwawe, ntago bari kukwambura promosiyo yawe ngo bagushyire hasi gusa, ahubwo bari no kukwirukana burundu. Muri make uko byari byarateguwe siko byakoze. Ntago wari gupfusha umuntu umwe, burya hari gupfa benshi. Ibyago n'amakuba ntago hari kuza kimwe, ahubwo byari kuzira rimwe. Ariko ni ukuri Imana iragutekereza. Njye ndashaka kubanza kubabwira ko Imana igutekereza, kandi Imana igufite mu mutima. Imana igufite uko bwije n'uko bukeye, iza kukureba ko hari icyo wabaye, iza kureba icyo ubura, kandi kaza no kureba inzira igomba kukinyuzamo. Ntabwo Imana ari umubyeyi ubyara akajugunya, Imana ni umubyeyi ubyara igatunga ikita no kubo yabyaye. Imana iri kumwe nawe nubwo uryamye kwa muganga, Imana iri kumwe nawe nubwo uri muri gereza, Imana iri kumwe nawe nubwo urwaye, Imana iri kumwe nawe nubwo urwaje, Imana iri kumwe nawe nubwo uri imfubyi, Imana iri kumwe nawe mu bupfakazi, Imana iri kumwe nawe. Imana ni ishami ryawe ritajya rikokoka n'umunsi wa rimwe, ahubwo iho iguhoraho. Ku byago uri kubona hari kuza byinshi yitahaba, ku makuba wakuhuye nayo burya hari kuza andi makuba. Rwa rugendo wagiyemo burya wari kugenda ntugaruke, wari no kugaruka ukagarukira mu nzira. Imana irahari mu bikorwa bya buri munsi. Ntabwo imirimo ya Satani ari igaragara yonyine, imirimo y'Imana irahari. Ndi umugabo wo guhamya ko Imana ya Isiraheli iriho kandi kwikora. Ijambo ryitwa mbaye nkuretse akanya gato ntirigukure mu mwanya no mu birindiro. Imana irahari, kandi Imana itanga ishusho ku bintu bidafite ishusho. Humura kandi komera, turebe itangiriro igice cya mbere.
tangirira igice cya mbere Imana iremye isi n'ijuru n'ibirimo byose. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi, isi yari itaragira ishusho, hari ubusa gusa. Umwijima wari hejuru y'imuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Ndashaka kubanza kukubwira ngo muri iri jambo ndashaka kukubwira ngo Imana itanga umucyo mu buzima bwawe, niyo ntego y'iri jambo. Amina. Imana izana umucyo mu buzima bwawe. Uwitwa Yobu yaravuze ngo niyo eneta ya siridrere, niyo irema umucyo ikarema n'umwijima, biriya bintu byose niyo yabiremye. Kuko yivuze ngo ni buke buracya, ariko yavuga ngo ni bunire bukira. Uyu munsi ndashaka kukubwira ngo Imana yo mwijuru ikuzanire umucyo mu buzima bwawe. Mureke mbabwire, umwijima ubaho mu buzima, ariko n'umucyo ubaho mu buzima. Umucyo w'Imana ubaho. Imana igitanga ubuzima burimo umucyo. Imana itanga akazi karimo umucyo. Imana itanga imibereho irimo umucyo. Imana itanga umugabo, Imana itanga urugo rurimo umucyo. Imana itanga umugisha abana barimo umucyo. Imana izana umucyo ahantu hose. Imana iguhe umucyo. Imana iguhe umucyo kuko wahuye n'umwijima mwinshi. Mureke mbabwire, hari ibihe nanyuzemo, nta nubwo ibyo bihe nanyuzemo ntabwo ibihe nanyuzemo ari ibya kera. Hari ibya kera, hari n'iby'ubu. Hashize amezi navuga ngo ni nk'atanu cyangwa atandatu mpuye n'ikintu bita umwijima, kandi uwo mwijima ni umwijima nari mazemo imyaka itanu. Ubuzima bwacu mbona ari umwijima, njyewe n'abana. Umwijima w'icuraburindi tukawubamo ku manywa na nijoro, kugeza ubwo ntangira gufata umwijima nkugira inshuti. Ndavuga ubu buzima bw'umwijima ni uko Imana ibimpaye nyine, nta kundi. Nakibaza inzira bizanyuramo kugira ngo tuve muri iryo curaburindi twashyizwemo na Satani n'abo bakorana, nkabona nta nzira yabyo ihari. Kubera ko narasenze, mureke mbabwire, narasenze kandi njye ntago nize gusenga, nahuye n'ibyago kuva nakizwa ndi umunyamasengesho kugeza iyi tariki ndasenga. Kandi iyo nsenze senga njye wayo uburyo bwose, senga amasengesho ndi kugenda muri kwasiteri, nkasenga amasengesho ndi gukata muri karitsiye, nkasenga amasengesho ndi mu cyumba cyanjye, mfite uburyo sengamo ubwo ari bwo bwose. Nkasenga niyirije ubusa, nasenge ahantu hatandukanye, ariko umwijima ndawubona. Uwo ni wo mwijima. Nari narasenze, nasenze iminsi irindwi ndi ku musozi wa Cyangugu ahantu bita mu Bugarama, sengera mu mazi, sengera mu butayu, sengera hehe, ndasenga hari ku mwijima urakomeza uraza. Imana ikuzanira umucyo mu buzima. Ayo masengesho nayavuyemo, duhita dusenga iminsi irindwi umwijima nkomeza kubona, ubuzima ibintu bifatanye by'ibibazo, uburwayi, kugubwa nabi, ubukene, ibintu bisa nabi gusa. Nyamvuye mu yirindwi nkubita y'iminsi cumi n'ibiri, ayo y'iminsi cumi n'ibiri nayasengaga ngenda umunyamasengesho. Ntago nza kwirirwa mbi perezida ahangaha, ntawe ubikeneye ibyo kwirirwa abantu barata ngo basenga iminsi oya, ahubwo ndi kukubwa ukuntu nasengaga umwijima ukango kaza. Nasenze y'uburyo bwose, nkajya nsenga ngenda, noneho ngenda nkavaho ntuye nkagera kuri kaburimbo nkongera nkagaruka mu rugo. Ibyo bintu nkabikora iminsi cumi n'itanu, ubundi nkabikora iminsi irindwi. Buri joro nkambara igikote, nkafunga igitambaro kugira ngo atagira umenya ibyo ndimo n'umenya uwo ndiwe. Nkagenda ninginga Imana, nkagenda senga Imana, nkagenda mpamagara Imana, nkagenda saba ubutabazi, nkagenda nyibwira. Ayo masengesho ndayasenga y'itatu, ndayasenga y'iminsi mirongo itatu, turya nijoro gusa. Hajya mva ahantu ntuye n'amaguru, tukajya hafi ya Nyabarongo kuri Nyabarongo n'amaguru, tukagenda dusenga, tugataha dusenga, ejo tukongera. Natereye imisozi myinshi ariko umwijima ugakomeza kuza.
birashoboka ko nawe wasenze aruta yanjye birashoboka ariko buri wese asenga uko bitewe n'imbaraga afite birashoboka ko ntacyo utakoze birashoboka ariko wicika intege naho wananirwa naho wakumva birangiye naho utabona inzira imana igitanga umucyo imana ihabwa icyubahiro imana ijya kundengera byarantunguye kuko uko biza bigutunguye ni nako bigenda bigutunguka ukaberwa uko byagenze ngiye kukubwira ikintu kigeze kimbaho nge nahuye n'imyijima umwijima uteye ubwoba mwana wanjye baramuroza aratwita hazana inda aratwita indira byimba abantu baza bamubonye barabibonye indira byimba noneho hatangira guhurwa akamera nk'umuntu wahuzwe kumba ari ibyo bamuroze hakajya humurirwa hari icupa ry'amavuta yarihozaga hano iryo cupa akaryiranwa haryamye akarirarana n'injoro ry'amavuta akamera maze indiraza twaba turi gusenga kumwe umwana atera umugeri uwo mudayimoni wabaga mu ndato hakajya atera imigeri gutyo hagatera imigeri twaba turi gusenga ukabona umugeri waha kumwe uruhinja rumera ariko Imana nihabwe icyubahiro icyo kintu kirambangamira icyo kintu kirambabaza nabireba bikambabaza ariko duhamagara Imana munsi umwe Imana idutegeka amasengesho kuntu yamuvuyemo ntango ndibo bisobanuro kuko ari ibyo mwamenya kandi ntashaka ko mumenye ukuntu icyo kintu cyavuye mu nda y'uwo mwana kikinjira mu nda y'umuntu waturogaga Imana yaravuze ngo ngiye kumusubiza ibye kandi yamushubije ibye irabimusubiza ndanabimenya ko yabimushubije muri iyo nda ye ibyo yari yashyize mu nda y'umwana wanjye bijya mu nda ye bizagumemo izina rya Yesu Imana idutegeka amasengesho dusenga turayasenga arakira n'uwo wari umwijima kugira umwijima w'uburozi kurwaza abana guhura n'inzara guhura n'ubukene hamwe utinya kugura citro utaye amafaranga ni menshi abana bari buryo iki kandi waraguraga igazi ya firigo ikuzura mpura n'umwijima w'uburukurwaza abana mpura n'umwijima w'ubukene mpura n'umwijima w'abanyanga mpura n'umwijima w'abantuka abankoraho inkuru abandika amatitire mabi bankora habitwa ngo n'abahanuzi n'aba mpura n'uwo mwijima n'ibyo byose bindimo bindiho ariko Imana ya Isiraheli irantabara inzanira umucyo mu buzima ubu Imana yampaye umucyo Imana igiza n'umucyo Imana ngo ifata isi iyihe ishusho n'iryo jambo twasomye ngo isi ntango yagiraga ishusho ngo hari amazi kandi hejuru y'amazi ngo hari umwijima wicura burindi hari umwijima niwe nta kintu cyari kiri mu mwanya wabyo mureke mbabwire abantu benshi ngo nabahanga ngo nabavumbuzi bafite ibintu ngo bavumbuye ngo ni inzobere abantu bafite ibintu byabitiriwe muri iyi si ariko reka mbabwire y'Imana idatanga ishusho y'isi ibyo bavumbura ntibari kubona aho babivumbura kuko bavumbura mu bintu Imana yivumburiye ubwayo Imana igitanga ubuzima buri mishusho Imana itanga ubuzima buri mushusho hakaza umucyo mu kazi kawe hakaza urumuri mu bana bawe hakaza urumuri mu bucuruzi bwawe hakaza urumuri mu cyiciro cyose urimo Imana itanga umucyo ikirukana urusaku ikirukana induru nabaga mu nduru iteye ubwoba twabaga mu nduru hahoraga induru mu rugo abana bava kwigaho kugira ngo mbakire mbagaburire bakaza bagasanga bamwe basaza abandi bari guterana ibyuma byakomeye bakaza bamfasha kubaterura no kubazirika bana banjye bakaza kumfasha kubazirika amaboko bakamfasha kubazirika amaguru kuko nari naravuje nabanje kubavuza kwa muganga ariko hari uburwayi abantu badashobora bushoborwa n'Imana ya Isiraheli bana banjye badafite amahoro buri kanya duhora ducungishije ijisho hari umwana umwe ubasigari n'umuhanga cyane mu ishuri uwo mwana najyaga mukingirana abandi bana bagiye kwiga
nkamukingira n'urufunguzo nkarubika mu cyumba nkarwicarana ngubwo nanjye namukingiranye umu uwo murozi waturogaga umunsi umwe mutegeka gushaka ifunguzo zose z'inzu twabagamo ifunguzo zose zikenyereraho arangije aragenda nyoberwaho yanyuze hamwe mvuga ngo reka mushakira icyo kunywa sohotse sanga nta uri mu nzu yose kandi nkoze ku rugi sanga rurakinze n'ingufuri kari ubuzima bw'umwijima ariko mwijuru hari imana itanga ubuzima bw'umucyo imana ihabwa icyubahiro umwana aragenda ya mana itanga umucyo imurindira aho yagiye agarutse murambitse w'ibiganza musengeye haravuga ndamubwira nti wanyuze he ko hari hakinze haravuga ngo shuhu ngo nafunguriwe na runaka iniko nta rufunguzo yari afite ngo ni wowe ubizi ariko nimba umuntu afite ubushobozi bwo kwinjira iwawe hakinze ntagire icyo gukoraho uwo ni umucyo imana iba yatanze mu buzima uzo kuno witeka yambwe namwe se uwite kombo nifunguzo zose uyu muntu bazimushyiriye itsaha ni saha zinjira nyice ndabigira gute umva imana ya Isiraheli itanga umucyo irambira ngo ujye uryama wizigure hano hari ingabo zikurinda utabasha kureba nahanagasatsi ko ku mutwe wawe kazavaho nukuri ntagasatsi kavuyeho mu myaka 5 ndoga mu myaka 5 bampiga ndi muzima kandi nzabaho mu izina ryande rya Yesu wikiheba kubwo ubuzima wikiheba kubwo imibereho senga Imana yegere Imana itanga umucyo Imana yazanye umucyo ntabombora ibombora zikiri mu bana banje Imana yabakijije ibisazi kuko bifuzaga ko bazasara bakiruka bose bagashirira muri nyabarongo ariko nibazima bari mu ishuri barimo kwiga kuko yatanze umucyo kandi ubuzima Imana yarabugaruye haje umucyo haleluya bimwe bari baranyereje bimwe bari barankuyeho bya bindi byose Imana yarabingaruriye kandi zazana n'ibindi ni Imana itanga umucyo wikiyahura wikisabira gupfa ubuzima bwawe se burangirira iki hari Imana ikikureba hari Imana yakuremye yamaze kukuremera ntago Imana ari umubyeyi gito nkatwe abantu babyara abana bakabajugunya Habandi bakabihakana habandi ntibabaruzeho imitungo habandi bakavuka ntibamenye base abandi ntibamenye banyina umuntu akakubwira ati nge sinigeze menya mama kandi ugasanga nyina ari Kigali sinigeze menya data kandi ugasanga se n'umuntu ugenda araritsinda nipfupfu mu muhanda arahari ariko Imana mwamenyanye Imana yemeye kuza kwisi ni Imana itazakugira nka so na nyoko ni Imana ikunda abo yaremye nihabwa icyubahiro yabitazirikanaga nanjye ntago mba ndi hano ntago nzaceceka kubivuga ntago naceceka hari igihe umuntu aba hakabura umuhamwaramutse hari igihe umuntu aba hakabura umuhamwiriwe hari igihe umuntu aba hakabura n'umuhamagara kuri telefone ugate icyumweru kigashira ntago guhamagaye hakwiteza kubaza iki icyayi se ngo umusukira ibiryo buretse ukira ureba ukuntu bazabyigana buretse gutabari na bamwe bakwihakanya ngo ntacyo mupfana iyi hari umuntu ngo wanyihakanya ariko ntacyo kunyihakana ubu njye wanyihakana ngese ko nujuje imyaka y'ubukure ko sigaye mfite ijambo ryitwa kwigira ubu wananyihakana byantwara iki kombi wanjye uriya mupfana iki ntacyo dupfana ntacyo mupfana kuko ari ntazagatoki ntacyo mupfana kuko atazwi abantu mufite ubugome n'ubutindi kugeza ubwo mukora ubukwe mugahisha abanyoko na banyogosenge ugasanga umuntu agiye gukodesha undi nyina ngo azicare mu kimbo cya nyina kandi nyina hari kuko ari agaturage ko mu cyaro ugasanga abanyirasenge barahari rwose nta n'icyo batwaye kuko hari n'abandi banyogosenge nyine nawe urabyumva nyine bataburaza ariko ugasanga umuntu yishe umuryango we kuko ukennye ugasanga umuntu yahambye abavandimwe be kuko ari abakene umuntu akigira ifubyi kandi afite umuryango ngo kuko uciriritse ese umunsi abangabo ugira gutyo bakize ugakenara ndashaka kubwira abantu ko Yesu ajya akura abantu mu mwijima akazana umucyo Imana iguha ubu umucyo mu izina rya Yesu Imana iguha umucyo mu kibazo ufite Imana iguha umucyo mu ntambara ufite Imana iguha umucyo nanjye yarawumpaye kandi ndi umugabo wo guhamya ko Imana igitanga umucyo
Imana yaramurikiye none ikoresha n'igitara kinini. Kinini nka kimwe kimurikira stade yose. Haleluya. Imana yambereye umucyo imurikira intambwe z'ibirenge byanjye. Imurikira abahungu n'abakobwa nabyaye. Imurikira amateka y'ubuzima. Nyura mu buzima burimo umucyo kuko nawo hawe n'Imana. Amashuri ntayo ngira, imiryango ikomeye ntayo ngira, abanyitaho ntabo ngira, haza abankunda mu gitondo nimugoroba bakanyanga, abankunda bagira ibyo bankundira, iyo igihe cyo kunyanga kigeze nabwo baranyanga. Namurikiwe n'Imana ya Isiraheli kuko Imana niyirema abantu. Tugiye gusenga kandi Imana niguha umucyo. Kubura umukarani ntacyo bitwaye Imana. Kubura umuyedise hari icyo bivuze. Kuba diplome warayihishe ntacyo. Ahantu hose uri Imana igitanga umucyo. Ntirebera ku mashuri. Kandi Imana imenya isibo utuyemo, imenya akagari n'umurenge, imenya umudugudu n'akarere, n'ubwenegihugu bwawe irabuzi. Izi n'imburi na mwene runaka, iwo kwa runaka, nihabwe icyubahiro, nizaho izagusangira hazi. Humura ntizagutumaho abantu kuko ibatumye bayarya. Ibagutumyeho ntago babikugezaho, iziyi zira mu bumana bwayo. Kandi niza ntago izashingira ku cyuri cyo. Uti wenda ngengira udusengesho duke, ujye umenya ko Imana iriho birahagije, umenye ko ari umurengezi wa bose, umenye ko ari umutabazi utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Ndakubashye cyane Mana. Iri ni ijambo ryawe nagaburiraga abahungu n'abakobwa bawe ku bwa misiyo wampaye yo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza kugira ngo baruhuke. Uyu murimo Mwami ndawukoze uwuherekeze mu izina rya Yesu. Ugere kubababaye, ugere kubafite ibyago n'amakuba, ugere kubihebye, ugere ku muntu wese udukurikiranye, ahumurizwe, akomezwe, ureme ibyiringiro muri bo, uzana ubutabazi rwose cyane, uhindura amateka yabo, uherekeze ubu butumwa, utange Mwami Imana umucyo mu buzima bw'abantu, utange umucyo mu byo bakora, utange umucyo mu miryango, utange umucyo mu itorero, utange umucyo mu gihugu, utange umucyo mu bakozi bawe, uduhe umucyo kandi nanjye ukomeze kumpa umucyo. Umucyo wawe mu bana, umucyo muri uyu murimo, umucyo aho ntuye, umucyo aho nyura, umucyo aho ndi hose, umucyo turawugusabye, ni wowe uturemera umucyo. Ndagushimye Mwami Yesu, kugira neza kwawe kugere ku bo waremye. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu. Amen. Imana nibahe umugisha. Ndabakunda cyane, ndabakunda cyane. Ariko ntukarebe ibi bintu wenyine, nkuko uha umushyitsi icyayi nihagira ugusura cyangwa uwo muziranye, ujye umubwira utakira ijambo ry'Imana. Fasha ivugabutumwa muri ubu buryo, urihererekanye, upostinge kuri stati, abantu babahoke, abantu bumva Imana, abantu bagirwa inama, abantu bagira ibyiringiro, bamenye ko mu ijuru hari Imana. Dukomeje gushimira abari gukora subscribe, hanyuma mukomeze mukore subscribe, abatarayikora mukore share, comment, inama n'ibitekerezo, kumpamagara nta kibazo, Imana ibahe umugisha. Amen.